Hello, nizere ko mumeze neza. Uyu munsi noneho ngiye kubereka ubundi buryo bwa kabiri wateguramo courgette. Courgette ziryoha cyane, udakoresha amazi, ni uburyo buba bworoshye cyane kandi zishya vuba. Ndizera ko wamaze gukora subscribe kandi niba utarayikora uyu munsi ntiwibagirwe kuyikora. Hano mfite courgette, urabona irajya gusa n'icyatsi cyerurutse, hari za zindi ziba zisa n'icyatsi cyijimye, zose ahangaha wazikoresha nta kibazo, courgette zose ziba ari zimwe, nubwo ziba ari ubwoko butandukanye, ariko zose ziba ari zimwe. Hari zimwe z'icyatsi cyerurutse, arizo zizi, hari n'izindi usanga ari icyatsi cyijimye. Hari n'izindi uzasanga zifite amabara y'umuhondo, izindi zifite amabara ajya gusa n'umweru, n'ubwoko bwinshi butandukanye. Nyuma rero ngiye kuyikata gutya, urabona nyikasemo ibice bibiri bihagaze, noneho ngiye kuyikata gutya bitambitse, ndirinda gukata binini cyane. Iyo ukase binini cyane hari igihe uba wumva bidafite gu cyane, hari igihe uba wumva bidafite gu imeze neza cyane nk'uko wakata gutya dutoya. Reka ngate igitunguru, nacyo ndaza kugikenera. Ntabwo ari ngombwa gukoresha igitunguru kinini cyane, ni gatoya nkoresha. Nta nubwo ari ngombwa gukoresha iki cy'umutuku, ushobora gukoresha na cya kindi cy'umweru. Noneho tugiye gutangira guteka. Ndakoresha bata, ikiyiko kimwe cya bata. Hanyuma bata nimara gusa nitangiye gushonga, ndahita nshyiramo tungurusumu. Hano ndabanza nshyiremo tungurusumu, noneho mbone gushyiramo ibindi nyuma. Rero ntabwo ari ngombwa kurindira ko tungurusumu zishya, iyo zimaze gusa n'izihindura ibara uhita ushyiramo za courgette. Ndahita hano nshyiramo za courgette, nze guteka ku muriro ujya kuba mwinshi, ariko ngume ngaragure kugira ngo zitaza gushirira. Umuriro urasa naho uri mwinshi, ariko noneho ndi kugomeza kugaragura kugira ngo zitanshirirana. Noneho reka nongeremo na bya bitunguru, hanyuma nabyo mbigaragure. Noneho ahangaha ndaba ndetse gushyiramo umunyu, ndabigaragura gutya, ndagiza mbipfundikire nibuze iminota itanu. Mbere nanatetse ku muriro mwinshi, noneho ahangaha maze gushyiramo ibitunguru ngiye kugabanya, bipfundikire nibuze iminota itanu ku muriro mukeya. Tuno n'uturungo ngiye gukoresha ni cinnamon hamwe na black pepper, nabisekuye hano mu gasekuru. Hanyuma noneho ngiye gushyiramo bya birungo cinnamon na black pepper nasekuye mu gasekuru. Ushobora kuba ufite wenda black pepper y'ifu na cinnamon y'ifu, ushobora kubikoresha, ushobora kubisimbuza utundi turungo wenda usanzwe ukoresha utegura nk'amasosi, nabyo nta kibazo. Ngiye kongeramo soy sauce, hano ngiye nakoresheje dark soy sauce. Ufite soy sauce ya indi light soy sauce nayo wayikoresha, ushobora gukoresha iyi dark cyangwa ugakoresha light soy sauce, byaterwa n'iyo ukunda cyangwa se iyo waba ufite. Hano rero nshyizemo ikiyiko kimwe, kubera yuko rero nakoresheje soy sauce nago nabanje gushyiramo umunyu. Hari igihe ubanzamo umunyu, washyiramo soy sauce nyuma ugasanga byajemo umunyu mwinshi. Ni byiza rero kubanzamo soy sauce ugashyiramo umunyu nyuma. Sasa noneho hari akandi karungo ngiye kongeramo ka teyi, hari abakita teyi, hari abakita romari, hari abakita rosemary. Ngiye kukarambika mu gihe ushyiramo uduti tubiri tugira impumuro nziza mu biryo, hanyuma nindangiza mpfundikire indi minota mikeya igera nko kuri itandatu ku kariro gakeya cyane. Noneho rero hano ibiryo byacu byahiye, courgette zacu zahiye,
zirimo impumuro nziza, impumuro ya romari hamwe na tungurusumu, birahumura neza cyane kandi birasa neza cyane. Ndabizeza ko biryoshye cyane, namwe muzabitegure muzumva ukuntu bimera. Ndizera ko mwabikunze kandi mwakurikiye uku buryo nabiteguye. Noneho rero tuzasubira ubutaha, njyewe nitwa Afia mu Rutasibo. Bye bye.